mu bihe bimwe. Yavuze ko mu bihe biri imbere amaroba azaba ari menshi kurusha abantu bari mu isi. Biteza rwaserera abantu babibona mu buryo butandukanye. Bamwe batekereje ko nk'umwe mu bakire bayoboye abandi ku isi baba bafite umugambi wo kwica abantu ku rwego hazasigara abantu bake ubundi sigaturwa n'amarobo. Abandi batekereje ko ibi binahura n'igitekerezo cy'uko amarobo azagenda akora myinshi mu mirimo twakoraga, maze abantu bagasigara basa nk'aho ntacyo bikorera bo ubwabo. Gutungwa n'akazi ubwo bizaba bigoye, birasaba kuzaba abantu bariteguye kujyana n'ibyo bihe. Igitangaje kuri iyi nshuro noneho cyazanywe na Elon Musk. Uyu usanzwe ari mu bakire ba mbere ku isi, akaba utunze inganda nka Tesla ndetse akanatunga Twitter twirirwaho, nuko uruganda rwe rwamaze gutangiza umushinga karundura wo gukora abagore b'amarobo. Ni ukuvuga ngo abagore nk'uko ufite uwo mugore wawe Suzana cyangwa Sundi, ubutaho ukazaba ufite irobo yitwa Margarita. Ni urugero ntanze, nzanye amazina ntatekerejeho. N'ikoranabuhanga rero riri kuza ryatunguye abantu, riravugwaho bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga na internet. Abagore b'amarobo cyangwa se amarobo y'amagore, abantu bazajya baryamana nayo nk'uko uryamana n'umugore wawe. Cyo ntaramenya niba muzajya munabyarana, byitezwe yuko azatangira kubaho mu kwezi kwa 9 muri 2023. Biteganyijwe ko azagera muri Afrika mu kwezi kwa 11. Amakuru ari kugenda asohoka arerekana ko aya ari amarobo azajya akoresha batiri mu gihe cy'imihango nk'uko bigenda mu kwezi kw'abakobwa n'abagore. Iyi izaba ari batiri ishobora gukora mu gihe cy'ukwezi nk'uko kwezi k'umukobwa kugenda, maze ikaba ishobora gucagingwa cyangwa se gushyirwa mu muriro mu gihe cy'iminsi 3 nk'uko bigenda mu gihe umukobwa yasuwe n'abazungu. Icyatangaje abantu nuko iyi robo y'umugore izakenera password cyangwa se pattern cyangwa se aho dushobora gushyira igikumwe bizwi nka fingerprint, kugira ngo itazajya ica inyuma uwo bashakanye. Ni ibintu byatumye abantu barushaho gutangara no kugira amatsiko ku bijyanye n'imikorere y'iyi robo igiye guhindura byinshi mu mibereho y'umuntu ndetse n'ibijyanye n'uburyo abantu bashobora kuba bakundana. Iyi robo y'umugore kuri bamwe barayibona nk'igisubizo kubera imihangayiko n'ibibazo byinshi bishingiye ku mibano y'iki gihe itakiramba, itanatandukana n'ibibazo bitandukanye. Abandi barayibona nk'icyago ishyano isigwishije, aha aya marobo ashobora gutuma imibanire y'abantu igenda nabi cyane. Icyari ugukunda kugerageza urukundo gutereta no guteretwa bikanga, abantu bakigira ku irobo nyine aho ukanda ibyifuzo byawe bikagenda bikaba uko ubishaka hatabaye ingorane cyangwa se ibindi birushya biba mu nkondo. Nubwo ariko aya marobo agiye kuzanwa n'uyu muhanga w'umukire, ntabwo azaza kubona gutyo gusa, azaba afite igiciro ndetse kinahanitse benshi mu babyishimiye bashobora no kutazabasha kugeraho. Irobo imwe izaba ihagaze amadolari y'Abanyamerika asaga 340,048, ni ukuvuga hafi miliyoni 6,300,000 mu mafaranga y'amanyarwanda. Ibi bigashobora no kuzajya bijyana n'ibyiro bifite ndetse n'aho igiye gucuruzwa. Iri koranabuhanga ryo gucuruza abagore b'amarobo rizaza ngo ari igisubizo ku bibazo bisanzwe mu mibanire ndetse n'inkundo. Ariko mbere y'uko ryinjira mu buzima bwacu, birashoboka yuko hazaba hari byinshi byo gusubizwa. Muri make uyu Elon Musk biravugwa yuko umushinga ukiri gutangira, aho aya marobo azaba ashobora kujyanwa ahantu hose ku isi, akazaba ari amarobo azahita ahindura imibereho yacu n'uburyo twabagaho mu nkundo. Mbere yo kugaruka kuri uyu Elon Musk n'iyi robo y'umugore iri kuvugisha abantu amangambure, reka nkubwire yuko atari ubwa mbere iki gitekerezo kigaragaye mu isi, nubwo uyu nguyu we amenyereweho kuzana ibyo benshi batumva cyangwa se badatekereza, ariko n'ubundi bikaba bishobora kuba biri mu byatije umurindi iyi ngingo.
nubwo uyu Elon Musk ari we wamenyerewe mu kuzana ibitekerezo n'imishinga itavugwaho rumwe mu isi, ntabwo ari we wa mbere uzanye igitekerezo cyo gukora robo ishobora gusimbura umugore ku rwego mu minsi iza abantu bazajya bahitamo gushakana n'amarobo aho gushakana n'abakobwa. Mu minsi yashize ku mbuga nkoranyambaga hasakaye amashusho y'irobo y'abashinwa. Ni robo ishobora kuvuga indimi nyinshi, ikagira ibyiyumvo n'ibyiyumviro nk'iby'abantu, ikamenya gukora imirimo yo mu rugo ndetse ikamenya no kugira amarangamutima ameze nk'aganisha mu rukundo ndetse n'ibindi biruherekeza. Elon Musk rero ashobora kuba rukwihutisha igisa nk'iki. Ntabwo isi iramenya neza iby'umugambi uri nyuma y'ikorwa ry'aya marobo ashobora gusimbura ibyakorwaga n'abantu. Cyokoza iki ni kimwe mu by'ingenzi amarobo azaba atangiye gusimburaho abantu. Ni igitekerezo kije mu gihe mu isi hari umuhangayiko cyangwa se kwibaza ahazaza hingo n'imiryango mu bihe biri imbere. Nubwo atari cyo kibazo nyamukuru gihangayikishije isi, ariko ingo ziri gusenyuka cyane, bigashingira ku buryo abantu benshi bita cyane ku bijyanye n'ubutunzi, akazi kabatwaye umwanya batakibona umwanya w'imiryango ndetse n'ibindi. Elon Musk gukora ibi rero yabazanye igisubizo ku bantu bamaze gushirwamo n'urukundo, bakibona urugo nk'ibibazo aho kuba ibisubizo, ariko bakisanga barugiyemo n'ubundi kubera amabura kindi, kuko hari ibyo bakeneye mu rushako cyangwa se mu mubano w'abatandukanyije n'ab'igitsina batabonaga handi. Aya marobo akaba yaba igisubizo niba ariko nawe ubiyumva. Ku rundi ruhande ariko ibi biranaca amarenga ya bimwe nahereyeho mvuga ikiganiro, aho yavuze ngo hazabaho amarobo menshi kurenza abantu mu bihe bizaza. Ntabwo bisobanuka neza niba umubare w'amarobo azaba ari mu isi uzaba uruta w'abantu bazaba batuye isi mu bihe biri imbere. Cyokoza imirimo myinshi y'abantu izaba yaratwawe n'amarobo, byo nta gushidikanya uyu munsi birigaragaza. Uyu munsi imirimo myinshi abantu barakora bakabona serivisi bashaka nta muntu bavuganye. Nk'ubu ngubu uri kureba iki kiganiro kuri YouTube, ariko nanjye mu kugishyiraho mu kugenzura neza niba nta makosa arimo, nta butumwa bw'ubujurano nashyizemo cyangwa se nta mashusho y'abandi nakoresheje, ibi ntabwo byigeze bigenzurwa n'umukozi n'umwe wa YouTube. Byakozwe n'amarobo. Amarobo arakora imirimo myinshi yo mu nganda igenda ituma abantu uyu munsi bari kugenda bahinduka abashomeri. Ubushakashatsi bwerekana ko mu myaka 20 iri imbere hafi 50% by'imirimo ikorwa n'abantu izabisigaye yikorerwa n'amarobo. Bisobanuye ko 50% by'abantu mu myaka iri imbere bazaba barabaye abashomeri kubera amarobo. Hari abandi basanga amarobo ari igisubizo ko hazaza ha muntu, ku rwego ashobora kwihutisha imikorere n'imitangire ya serivisi cyangwa se ibikorwa byo mu nganda n'indi mirimo. Ntabwo nshaka kugaruka ku by'amarobo muri rusange, iki cyari kiganiro kigamije hanini kuvuga kuri iyi robo izaza mu minsi mike cyane muri uyu mwaka, abantu bagatangira kubana nayo nk'umugore, ikajya ikora iby'umugore akorera umugabo n'umugabo akayikorera iby'umugabo akorera umugore. Ntabwo nzi niba iyi robo muri icyo gihe cy'ukwezi kwa 11 mu bihugu bya Afrika izagereramo izagera no mu Rwanda. Ubwo ndanibaza nyine iyi robo ibaye yageze mu Rwanda uko byaba bimeze, tukajya tujya mu misango y'ubukwe nakubwo bigahera kuri invitation. Umuryango wa kanaka uratumiwe mu bukwe bw'umwana wabo runaka ndetse ni robo Sofia cyangwa si robo Sandrine. Ubu bukwe buzabera muri hoteli iyi n'iyi, ubwo tugahurura rwose n'imyenda myiza ya Kinyarwanda ngo dutashye ubukwe bw'umuhungu cyangwa umusore w'umunyarwanda ni robo. Ntawamenya ahazaza haduhishiye byinshi. Kora subscribe kuri Nkuye mu Rugye Ive Official, tuzajya ucikwa n'amakuru n'ibiganiro. Niwumva rubanda bibaza ahantu hahuriye abanyabwenge, hahuriye abakire, hahuriye abahanzi ndetse n'abahanga mu ngeri zose, uzababwira uti nimwirimbi. Imva zibitse abahanga, abanyapolitike, abahanzi, zibitse ibitabo tutasomye, ariko nanone turahirwa ko hari abapfuye barabyanditse. Mu bitabo niho tuvana uburyohe bw'ubuzima, niho tuvana ubwenge, niho tuvana amakuru, niho tuvana gutekereza kutabogamye kandi gufite ishingiro. Mu bitabo, ibitabo birimo ubutunzi ntangere, ibitabo bifite amakuru utigeze ubona henshi, ibitabo
ibitabo kubicukura kwiza ngo ugere kuri zahabu itabiyemo no gusoma nkuye mu rugye ive isomero ritagira ibikuta.